Ni RTV ni Versus ikaze mu kiganiro cyacu ni bari bwo tugitangirana turi live kuri YouTube ushobora kudukurikira kuri YouTube ushobora no kukirebaho iwenda cyanarangiye cyangwa se rimwe na rimwe wenda wacika ngo ukagisanga kuri YouTube ariko nanone ushobora no kujya kuri social media zacu avuga ngo Twitter ya RBA ugashyiraho igitekerezo cyawe dufite Instagram yanjye Lakman Zeyimana na ugashyiraho igitekerezo cyawe tutibagiwe na Instagram ya RBA tukaba twashyizeho ifoto hano turi kumwe na coach Eric Nshimiyimana abenshi baramuzi ni nayo mpamvu nambaye jezi ya AS Kigali kugira ngo itumenye aho mbarizwa cyangwa muri aka kanya iyo tugiye kuganiraho ariko ijana ku ijana cyangwa se 90% ntabwo turi buze kuvuga kuri AS Kigali ahubwo turaza kuvuga ku rugendo rwe icyo amaze kugeraho uyu munsi umupira wacu uhagaze gute ese impano z'abana batoya tuzekerekereza hiki ese itangazamakuru hari icyo rifasha umupira ese 2004 ni iki yibuka ibyo byose turaza kubibona mu kiganiro cyacu 3 dufite iraza kubihagije ku muntu wese dukurikira ushobora kudukurikira ku mugabane wa Amerika ku mugabane w'Uburayi ku mugabane wa Afrika ushobora kudukurikira uri hirya no hino ku isi ushobora no kubudukurikiye uri mu Rwanda ukoresha platform zitandukanye turagira ngo uyu munsi tuze kurebera hamwe ubuzima bwa coach Eric no ubuzima bumeze gute kugeza uyu munsi 2020 se COVID-19 abona ari kizangiza ku mupira w'amaguru byose turaza kubibona reka mvuge ngo niba ufite igitekerezo cyawe dufite Instagram hano ushobora gushyiraho igitekerezo cyawe ariko tukaba dufite ndetse na Twitter yacu ushobora gushyiraho igitekerezo cyawe bikaza kudufasha kugira ngo tuze nawe kuguha umwanya wo kugira uruhare muri iki kiganiro ikaze mu kiganiro cyacu aho uri hose ndakwifuriza ko ibyo uri gukora byose bigenda neza ariko mu mutwe ukomeza ushyiremo kwirinda COVID-19 Eric ikaze mu kiganiro cyacu yego murakoze cyane meze neza turashima Imana nari ndi kuvuga kuri COVID reka ntagirira aho ngaho ubona ibi bihe turimo bizagira ingaruka zimeze gute ku mupira wacu ku mupira w'amaguru no kuri shampiyona reka nayivuge gutyo cyangwa no ku kipe y'igihugu yego bizagira ingaruka ikomeye kuko urebye ni nk'aho umupira wahagaze naho bafunguye kukinira nk'iburayi nta bafana baza urumva n'ubushobozi kuko ni ingaruka ziri kuri kote financier ku bushobozi bw'amakipe urumva ko n'abantu barakenye kandi umupira ni ikintu kizana ibyishimo kisaba motivation kuko bakiri kujya bawukinire baba bashikeneye abafana baba bakinye ubwo bushobozi urumva ko kizagira ingaruka ikomeye ariko nuko tugomba kubyakira ariko nibaza ko bitazakomeza kigiye kirekire tuzabivamo gusa Imana dufasha tuzabivamo twongere tubone umupira twongere tujye ku mastade bari ibintu byiza reka mvuge ngo ndakubaha kandi reka mvuge ngo ndagushimiye kuba witabiriye ubutumire bwacu ariko reka mvuge ngo uri na legend reka mvuge gutyo kubera ko igihe umaze mu mupira w'amaguru abana bakunyuze mu ntoki cyangwa se abyo wagiye ubona mu mupira w'amaguru ni ibintu umuntu wese kuri televiziyo Rwanda waba uri kuri YouTube cyangwa se uri kuri screen yawe ni ibintu byose uzi Eric Nshimiyimana yanyuzemo reka nangire ku buzima bwawe watangiye umupira gute kubera iki wagiye muri football kandi mbona ufite taye yo kumba basketball cyangwa se ugakina volleyball byose byarashokaga kubera iki wahisemo umupira w'amaguru koko ya icyo kibazo kirakomeye kandi ni ikibazo cyagiye kingiraho challenge ikomeye nuko kuva nangiye gukina na kugiye ngiye kurangiza karere iyo umuntu yambonaga abona nambaye ukina umupira gute kandi uri muremure ufite taye ariko byose bakubyane ni mu mutwe iyo numva ko ndi nkundi umupira cyane kandi bishoboka impamvu mvuge ko ari ikibazo cya kuko hariho n'abatoza bazaga iyo bansaga mu kipe ari bashasha bamurangwa umuntu ntabwo yakina kubera imyumvire yabo ukuntu bambona atayanjye bumva ko nashobora gukina bigakura ariko kubera nanjye gukora twarangizaga nabo babonye ko mbishoboye urumva atayanjye nari muremure ariko ni ikintu natangiye gukunda umupira ndi umwana muto kuko no muri famiye barabimbyiraga hari igihe nibagiwe no kurya nagiye gukina nkaza naniwe cyane sinanogiye nkahita ndyama nkazinduka njya gukina urumva ko iyo ikintu kikurimo marge ke uba umeze nta cyakubuza kugera ku byo ushaka kuko sinavuga ko kubera iyo taye yanjye ko nari ifite n'ukuntu nawe ukundaga nabonye umusaruro n'ubu nta kintu kinari ko nabonye ko byamfashije yari niyo wari umuhamagaro wanjye mbese ntabwo wigeze ugerageza gukina basket cyangwa volley basket ku ishuri kwa kundi twari ko bazi kera kuko nta za telefone twagiraga twakinaga imikino yose kuko nko muri vacances turi na bakuru utari mu mupira mwajyaga hanze mugakina basket
ahantu muri mugakina vole byose turabizi arije mwayimwe arangira mukajya mugakora natation atari bya indi iri professionnel ariko ibintu byose ugasanga ufiteho za ubizi yo gaho ntabwo nk'ubu usanga umwana ari muri premier division atazi no kudunda umupira wa basket ariko kubera iki ubafite gahunda nyinshi cyane ya urakoze cyane bari byiza kugira ngo turebere hamwe impamvu y'umuntu yanyuze mu kintu cyangwa se uyu munsi ari muri iki kintu rimwe na rimwe hari ijya dutangira muri ibi ariko bikarangira turi muri ibi no kugira ngo nawe utekereze ko ibyo coach yanyuzemo bishobora kugufasha nawe kumva ko ushobora kugera kure cyane RTV versus nkomeje n'ibibazo byanjye bitandukanye dusubiye inyuma ho gatoya coach Eric yabyirutse gute wabyirutse mu busore bwawe wari umeze gute na navukiye mu muryango uri uruheje atari umuryango ufite abantu bakomeye twa navukiye Burundi Bujumbura turi muri famiye nini ariko ifite imiryango minini urazi famiye nini kuko avuga mu papa afite gutyo ariko nakuze cyane na mama wanjye twakuranye nawe cyane tumubona ubundi n'abandi fite navukiye mu muryango w'abantu batandatu ndi wa nyuma turi abahungu bane n'abakobwa babiri nibo bakuru umuhungu niwe wa mbere agakurikira umukobwa agakurikira umuhungu agakurikira umukobwa agakurikira umuhungu ugiye nkurikira n'umuhungu ariko urebye nanjye nakuze ni nkaho nakuze n'uwo muhungu abandi bose bakuraga bagenda nasanze ari bakuru ubuzima bwanjye bwari Burundi muri premiere ntangira gukina ndi muri école primaire bya bindi bya interscolaire nakundaga umupira cyane ari ikintu najya nibagirwa hari umusista nyiri muto yigeze kunuma muri valise muri shakoshe ashaka kunuma mitafatamo amafaranga yari menshi icyo gihe tabu amafaranga ndayayisha yari menshi muri sake yiwe nta nubwo yabimenye icyo nakoze nagiye ngura umupira umupira wa wundi wo kudunda nari muri nka deuxième primaire basi ndawugura ko sina shobora kujyana mu rugo mfata undi mwana yari ko kubaza wayakuye ko twagiye ahantu bita mu barabu niho nawuguriye Burundi amafaranga abana menshi ko sinjya niba nawuguze niba ari 3500 1500 icyo gihe yari menshi cyane icyo nakoraga ni organize amatumwa tukagira mu kipe gutya kwa kwa kundi basona nimugoroba twakinaga mu ine nyuma mbere yo kugutaha nkahita avuga abaza gutsinda ndabugira fanta n'imigati urumva ni ibintu bitajya bimvamo twari kuri ni ecole yitwa kuri laike mu ngagara nibyo niyo nita numva yo maze gukura niyo natangiye ariko natangiye gukura umupira nabikoraga ntazi ukuntu bizaba bimeze ariko niyo nayo mafaranga n'umupira ntabwo wigeze ugera mu rugo nakiniraga hariya twarangiza ukaba umwana akawutahana ariko buri gihe tukajya dukina numva ko ni ibintu natangiye ni mutoya turakura ntangiye gukina bya interscolaire muri 5e 6e gutyo bigeraho kubera n'ubuzima butameze neza nibaza ko aho natangiye gukunda umupira cyane hari igihe nigeze kumara 6e muri azikwari za examen national nakoze kabiri hanyuma tugira ikibazo cyo kujya muri secondaire kubera ubushobozi iki n'iki ntangiye kujya nkina cyane umupira noneho ndabikomeza mbikomeje kubera uriya Rudif buriya ni inshuti yanjye cyane kuva i Burundi we yari yakwishura imwe yitwa Etka ambona ndiyo ndakina muri junior ya Dynamo ahita amproposa kunjyana kuri icyo kigo ntacyo bansabaga ni juste twishuraga hari umu grand frère atavuga ngo nzajya mwishurira yari seconde mpita ntangira kandi bamamagara ari ugukina no kwiga byose tanangira uko ndiga dukina ni muri iyo no kuri iyo shuri tukomeza gutyo ntangira kuba naho n'umusitari gutyo dukina twatwaye n'igikombe icyo gihe barudifu bahise baza kuri front urumva ko aho niyo mbese mbona ko natangiriye kare yanjye afuti cyane aho muri Dynamo kuko sinatinze icyo gihe muri Dynamo yari junior bahita banzamura muri deuxième division
deuxième division sinakinye imikino irenze ine hagiye yo kibazo iyo cyo giye ari muri 87 gutyo cyo giye na Rudif yaraki ari kwanze we twarakinanye uwo mu president w'ekipe yagira ikibazo byo by'u Burundi batira coup d'etat cyo giye ari mu president yitwaga Buyoya iyo kipe ubushobozi bahita bavuga abakinyi ko bari beza reka tubajyane muri Prince Serve dukora fusion na Prince Serve icyo gihe bitangiye kuba muri 89 gutyo dukora fusion niyo natangiye karere yanjye muri Prince niyo natangiye kumenyekana dukina mu match Burundi yuvuze kuri ya période ya génération yacu y'abakinyi bakomeye dufite na groupe abakinyi bose uzi bakomeye nitwe twatangiye Burundi bukomeye kabisa dukina za competition cyo gihe twagiye muri cyo gihe bayita Coupe de la Confédération nsohoka ubwa mbere ndi umwana ndi muri seconde tujya muri Zambia njya muri Afrique du Sud nibaza ko ariyo nana amafaranga natangiye kubona baduha amadolari ariko baduha amatravel check numva ko nimita ntangiye nuko nakomeje au fait buriya ngendeye wenda ku mateka yawe n'umuryango wawe ihita nibaza kuba warabanye na mama cyane kuba warabonye mama wawe cyane iruhande rwawe hari icyo byamariye ubuzima bwawe hari inama ugenderaho za mama no kuko urebye kuvuga nk'umubyeyi wa kera kiriya periode yaje kukubwira ngo akakubona ugiye gukina umupira ntabwo yabyumvaga usibye ko ababyeyi bakira babona ko umwana cyakunze ni kwa kundi kuko twabagaho ntabwo bimeze nk'ababyeyi bakira buriya hari ibintu tugomba kumenya abana bo muri iki gihe bafite amahirwe cyane kuko nkanjye nka urashobora kuvuga umwana wanjye niba ufite ubushobozi ngiye kumupangira ubuzima aziga iki n'iki uzi narangiza n'ibyo azakora n'ukuntu azahembwa kuko ibi bintu byose biri isi yabaye umudugudu ariko kera nka kuriya n'umubyeyi ntana ni bakeya nakubwira usibye abantu warigaga nk'umwana afite ubwenge ukabazi ko niba umwana afite ubwenge ukabazi ko azabona umuntu ukomeye gusa ariko ntabwo wavuga ngo umupira arawukinye aza mu professionnel azagira iki twakinaga ari kwishimisha gusa ku buryo nawe hari igihe banukaga akambwira ngo ariko uyu mupira ujya gukina uzakumarira iki kuko nyuma yaho maze kugira umuryango mama mbere yo kuyitaba Imana yarabimbwira akambwira ngo naba grand frère bajya mbya ngo nitwa tuzi ko umupira ushaka kugira akamaro bakabona ngo ariko nta numwe yambujije nta numwe yambujije naragendaga ngaruka ntabwo babyize ntabwo babona ko ari ku muntu yabikunze mureke agende gutyo nta kwa kundi umuntu ngo umuntu ashaka gufata ukuboza ngo reka tumusapotinge iki n'iki yego cyo yasapotiga yamaga ibiryo byinshi ko nararyaga kweri ikindi mama yagurishaga amata rigiye nazaga naniwe akama amata gutyo urumva ni ibyo ariko nta muntu wavuga ko habayeho support ya urakoze cyane reka ngaruke ku mupira w'amaguru ariko duhere 98 kugera 2004 ikipe Amavubi ijya muri CAN no mupira wasobanura gute na experience imeze gute kuri wowe niki wibuka muri iyo generation yagiye muri CAN ariko n'umupira w'amaguru bifa 98 kugera 2004 yego ni parcours no kwitangiye kuri 98 buriya twatangiye muri 96 okay kuko urebye kuva 94 niho u Rwanda rwatangiye gukina za competition na za sekafa zose nibaza ko aritwo twatangiye kuzikina match twatangiye gukina ikomeye dukina na Tunisia ekipe nasiyonali hano baradutsinze tugiye babo baradutsinda iyo Tunisia yari imaze gutwara igikombe cy'Afurika sinzi ko muyibuka yari ikomeye cyane ariko nibaza ko ariyo yari parcours yo abakinnyi bose bakiniye imikino n'u Rwanda nibaza ko ariyo twe nkanye nakinye iyo mikino yose ni bake bakomeje dukina nabo kugeza kuri mu gikombe cy'Afurika cyo muri 2004 ariko nibaza ko hariya byari bikomeye kuko twari ariyo tugitangira na experience dufite ntabwo ariyo Tunisia gusa
twajyaga muri Congo Brazza bakagutera bitanu hariya bakaza no ugakena Côte d'Ivoire ikagutera hano ikongera ukaje wawe ikagutera nkubwo ko ari abantu benshi bajya bibesha muri foto yutsinzwe ntabwo bafata impamvu utsinzwe ahubwo wahita bagukiraho urubanza ahubwo bakongera bagatangira kuri zero nibaza ko ari byo biza bigaruka kuko nibaza ko muri bibiri tugeze muri bibiri hari umutoza Rudi yapfuye mushize umudage twagiye gukina na Côte d'Ivoire turanganya hano hari abadutsinda ari kubona ku macyari ikomeye Côte d'Ivoire yari ikomeye nayo cyo gihe n'abadesini bo batangiye kuza ariko ugasanga uko twakinaga usibye ko yewe nakomeje usibye muri 98 99 nari indwaye nafite ikibazo cyo kugura cya shoke ntakinye ariko izindi zose nabaga mare ariko wasangaga icyo gihe ntakinye habagaho effectif nk'abantu 9 bazaga muri match ikurikiyeho akaza abandi muri buka 99 Uganda dutera bitanu bahinduye abakinyi umutoza karakara akavuga ngo wasanga hari amakipe washaka muzana batanu abandi gutyo yasanga nta consistent bari abakinyi kubera kubahindura nabo buri gihe biba biri ari bishasha na style de jeu mo mufite ariko umudagaza muri bibiri twagiye muri Côte d'Ivoire tuvuyeyo niho na bakinyi benshi babaje ni batangiye kuzamuka twe turimo tuva muri Côte d'Ivoire twese tujya gukina muri Sekafa Uganda nibuka yabyi abayobozi arababwiye ko nabo barabitubwiye ngo mumaze kuba kwera ikipe ubona ko mufite base nimuzahindure cyane nk'uko mujya muhindura muzajye mwongeraho abakinyi bake muzagera kure kuko icyo gihe yafatiye twageze muri quart de finale Uganda ahita afata indege ntiyasubiye mu Rwanda ese yigendera avuga ngo ngiye mbasiye ikipe ibindi muko n'umuntu akomeye cyane uriya mutoza ari umusaza ageze kugera ku bintu byinshi nibaza ko kuva icyo gihe muri bibiri na Ratomiraza yasanze ekipe yaremaze kubakika ku buryo wabonaga ligne defense hagati ari ukongera imbere gusa ku buryo natwe tutangiye kwifatira ibyemezo tubwariye niyo twatangiye kuvuga ariko tuzahadutsindwa hano tugende na oya hano mu Rwanda nta ekipi izongera kudutsinda hano dutsinde wenda hariya na ibindi byose bitangiye kugaragara kuko hari igikombe twagiye gukina muri Zambia cya Komesa tukita tugitwara nawe ikize kitakizamuka kuko twatsize Zambia ntabwo yari katunwa kama ekipi make ariko yari ikomeye twakinye na Zimbabwe ibikomeye tugira na Zambia muri final dutwaye igikombe cyo gihe twari group urumva ko Kalisa ari kuri defense bare Andre niyo generation usibye Kalisa tutajyanye ari kuri ibyo abandi bench bari muri iyo group nibaza ko ariyo twatangiye kubaka icyizere cyacu gitangira kuzamuka Ratomiraje nawe muri 2002 gutyo nawe wasanga ekipe imaze gukomera itangiye natwe tumaze twatangiye kwifatira ibyemezo byo kuvuga hano nta gutsindwa ahandi tugomba kugenda dushake ni nabo badusina ariko mu Rwanda twatsinze urumva ko ari parkour itatangiye yatufashe igihe kirekire ntabwo avuga ko twagiye muri kane dutsinda gusa twatangiye gutsindwa n'ibihe bibi cyane ariko nyuma yaho tugenda twibaka mu kizere tubigeraho umuntu yamaze kugera kure cyangwa ageze ikinageraho hari ibyishimo agira ndagaruka 2004 byari ibyishimo ku banyarwanda bose usanga bamwe wenda batari banabizi cyangwa ari batoya ariko namwe umusaruro mwari mwakoze cyangwa mwari mwagezeho 2004 namwe mwaranezerewe 2004 ni iki wavuga ku mavubi kwerekeza muri kane byari ibyishimo bimeze gute kuri mwebwe mwari mumaze igihe kinini mujya hanze mukina hano ni iyihe shusho wibuka mu kunezerwa kuri icyo gihe ni shusho iyo kintu kirenze biragura no kugisobanura kuko twari no mu bihe byiza by'amatora ya kuwa Perezida wa Repubulika ku buryo ukuntu abanyarwanda nibaza ko ari byo byaduteye n'uvuha abo opresionyishe ukuntu abanyarwanda bishimaga tuvuye Uganda dutsinze Ghana hano nibaza ko iyo twabonaga tuje nka nijoro baje kutwakirwa kareba
abayobozi uba baje saa munane z'ijoro babategereje ku kibuga cy'indege mwatsinze wumva ko ibintu nibaza ko n'ubu naho u Rwanda ruzikarifi ubu naho twakwikarifa muri Coupe du Monde nta biriya byishimo nabyo tuzabona kuko wasanga umuntu wese yishimye ntabwo kuvuga ngo hari umureyo umuapere umuki wasanga abantu bose nibaza ko niyo mpamvu niho ubona harimo abantu benshi bakunda Amavubi cyane kuko byari byishimo birenze no kubakinnyi hari igihe watsindaga amacu ukareba gutyo ukumva no ibintu ibyishimo urabyakira ute hari igihe ukareba gusa ukuntu bimeze ukavuga cyo kabyakira ariko byari birenze ukatuvuye sinzi ko wari ukiri muto yatuvuye Uganda kandi ntabwo ari ukuvuga ngo twatsinze Uganda ngo ko twari ekipe nziza cyane barusha ariko twahuye na za preve sinzi ko navuga mu Kinyarwanda imbogabizi myinshi cyane gutsindira match yagomba gutangira saa cyenda twatangiye saa kumi n'ebyiri twagiye gukina match Uganda tuvuye saa sita tuvuye kuri stade kubera traffic y'imodoka tugeraho tuba bloqué stade yuzuye saa cyenda baratubura hari ahantu twagiye n'amaguru imvura tugiye gukina ya ntabwo ari ibintu tugenda n'amaguru dushaka inzira match ya Uganda yatangiye saa kumi n'ebyiri yo gutangira saa cyenda ibaze amasaha yose uvuye muri traffic muri n'amaguru bisi abapolisi babura bavuga ngo mwishakire inzira kugeza aho twageze muri stade gutya badutegereje babuze urumva turiko turakina wabonye ukuntu byari muri match pression ukuntu tuba tumeze na Uganda match bikomeye byose tubabonamo intsinzi ko nta muntu yarize ko dushobora kubatsindira hariya bikomeye turayibona kuko ubyanga ubikunda iyo igihe cyawe kigeze urabigeraho kandi icyangombwa ni uko ugomba kubishyiramo imbaraga nyinshi kuko ntabwo twacitse intege kuko ibyo byose ibaze ugomba gukina match saa cyenda nibo bafite shaje yo kugeza kuri stade hari kuba nko kwivumbura ariko ibaze twe twakomeje ni ya morale tuvuga hari ikintu cyatuzanye bargetu ntabwo byaduciye intege kuko nibaza ko bo bari bageze kuri stade mbere ko bakorera lokale hari ariko twe twageze hariyo turi determine tuvuga ko tugomba kureba turayibona turaza twaranabibonye ukuntu abanyarwanda batwakiriye barishimye cyane twese nta muntu n'umwe iyo urebye kuma no ku mafoto ukuntu abanyarwanda badutegereje kuva kuri aeroport kujya muri stade tubyishimo ni ibyishimo birenze ntabwo twabisubiramo byose n'umwanya tuba dufite ni mutoya ariko wenda reka tugaruke umupira w'amaguru 2005 kugera 2019 reka uyu mwaka wa covid watureke ya ufite iyihe shusho ku mupira w'amaguru ufite iyihe shusho ku makipe yacu ufite iyihe shusho ku mbaraga ku bana baturi kubona ku mupira w'amaguru muri rusange reka ishusho uko twageze muri 2004 tujya muri kana twari kutugize amahirwe yo kongera kwiyubaka naho byafata indi myaka itandatu ariko gihe cyo yankubwira njya mvuga nuko abantu benshi batabizi tukina kana hariho benshi twe twari turangize twari tubanze gukura bakibagwa ko natwe hari hantu twavuye muri za 96 ariko bahise bashaka kubona ko ari ibintu byoroshye ari urugendo ushobora kuzana umukinnyi niho batangiye kumuzana muri ubwenegihugu ngwino ukine tuzahita tubona kalifikasiyo ibyo nibaza ko ari byo byatangiye twibagiwe natwe twaribagiwe kuko hariho abakinnyi bakinnye mu mihanda hariho abakinnyi bagiye bazamuka bagize competition même si nta muyobozi yabafashije kwitegura iyo competition ariko byarikoraga
mu bundi mu yindi nzira bo bakumva kuva nkuko bivuze kuri 2005 bumva ko kwita gutegura nta ntacyo bimaze tuzagerayo ko twamaze gufata kandi ubundi iyo ugeze ku rwego ruri hejuru kumanuka biro biroroshye cyane cyane ahubwo iyo ugeze ku rwego rwo hejuru bigusaba imbaraga nyinshi niba wakoresheje ijana bikusaba koko izindi ijana nibaza ko ariho byatugoye cyane n'amakipe kuko n'amakipe yacu yaramaze kugera mu rwego rwiza buriya twaragendanaga kuko amakipe ko yameze ari mu rwego rwiza na kimwe na sore mu rwego rwiza kuko icyo gihe 2003 twake APR twageze muri demi-finale ya icyo gihe ari confederation APR ikomeye dukina amakipe yose hano twaratsindaga icyo gihe twari tuvuye twatsinze Uganda iwabo tujya muri Sekafa Sudan ariko twari twabasuzuguye tuzi ko tugombera kuba na Uganda yari yazanye ikipe nshya badutsinda muri finale twatsinze amakipe yose urumva ko na ekipe zari zikomeye urumva ko twe twaribagiwe twese tubona ko byose byoroshe kandi mu koroha biba yuko na za preparation zazi twakoraga zaratugoye cyane buriya kujya mu gikira muri kane ntabwo tuba dufite ibintu byose habagaho kwitanga ishaka kumenya icyo ushaka yego ariko ubu ntabwo twafataga umwanya wo kuvuga ngo muduhe kwanza amafaranga muduhe imyenda muduhe iki kugira dukine wasanga umuntu ashaka kwanza iriya gukina kwanza ariko ubu usanga abantu batangira kujya muri za ubusigo bibona abantu kugira dukore za academy bakajya mu bintu biri za bya technique cyane mu bintu byo gushaka iki ariko aho gutangira igikorwa uko urumve ko ibindi bizagenda biza binyunganira je sinakubesha twagiye gukina match ya kane ya mbere tudafite mayo twayisanze umuhanda bagiye kuzizana gutya bazifite buri narebye mayo hejuru n'ikabutura na amasoki ntabwo adasubisa ariko twagenda tuzi ko tugomba gukina ibyo nibyerekana ko mu kwitegura muri foot we nutangira kujya muri twa detaye ushakisha abandi ntibagutegereza bo barakomeza wowe urakomeza nk'uko wabivuze ni iki twakora kugira umupira wacu ukomeze nuko abafite amasante abafite za academy bo bakore umupira mu gutangira mu bantu ikindi cyoroshye ntabwo bisaba ko ugira umwenda nyiyojya ku nziza ugira godiyo nziza ugira iki twese twatangiye kwambarira ukweto dufite imyaka 15 twakinaga za karere ntabwo bisaba ko ugira terrain artificiel zinini bisaba ko ufite ikibuga na gitoya gusa abana bato nuko ntabwo bisaba kubashya muri tare nini ya kuko biba bisaba kubashya mu kantu gatoya ntibakeneye amategeko kugira buri muntu akore ku mupire umwanya mwinshi kuko ari bibasha mu kibuga kinini ugasanga umwe icya bawutera hariya kugira uzamugaruke unakire urumva ko ni ibintu twe hariho n'abandi baza bashakwi bisha kwisha mu gushaka kugira tugere mbese uko nabivuga uko nabisobanura tugashaka gutangira bidusaba navuga za projet ziri mu mafaranga menshi cyane hari ababizana aho kugira ngo dutangire nibyo dufite ahubwo dutangire dufite miliyari ya yego urumva ugasanga nibyo bibi izo ngaruka dufite kuko hariho n'abavuga ngo kwa Abanyarwanda nta mupira muzana n'abanyamahanga Abanyarwanda bazi umupira nta n'uwo barusha njye nakoranye n'abantu benshi niyo mpamvu ntangiye na coaching arigiye hariya kuri stade ya federation uraze mu gitondo muri vacances abari abana benshi bakina abanyamahanga twazaga bari abazungu ya tete yatoje abana ni ukuri yarandaye iwabo kuko hari igihe ambaza ngo bafite imyaka ingahe 6 kugeza kuri 14 ariko ngo wacu ntabwo wabona umwana akina umupira nk'uyu wabonye ariko twebwe abo bose twaganire twahurizaga ibitekerezo tukabona ko twebwe
dushobora kurusha abiwabo kugeza ku myaka 14-15 bo abiwabo bahita badusiga ku 15 bakakomeza imbere kukomeza imbere kuko urebye ikibazo tugira ni hariya kutangira kuri 15 niho bakinyi bacu benshi batakarira ariko hariya ubundi bari amizima kuko n'umuntu n'umukinyi w'umubone nk'ukozi kujongera ndagufasha no rya babatoza ubundi nabankadre no kuba orienta kubakundisha kubaganiriza uza umukinyi mwiza washaka kuba umuprofessionnel ukinyi washaka no gukina muri za Barca ibyo bitekereza ukamwereka inzira nziza ntabwo umwereka umwana a 14 ans hari igihe umwana umukoresha entraînement cyangwa kumugira aze gukina kugira ngo yisho sinari nta mukinyi n'umwe na ba Messi na ba Cristiano nta n'umwe yavukiye mu muryango ukomeye bose bakubya kuba batangiye nta muntu aryaga gatatu urumva aho niho iyo ahuye n'umuntu atangira kumubaka ko azahura na challenge n'ibibazo bikomeye ntabwo azaba umuntu ukomeye iyo hari abakinnyi benshi bajya bamagara bakavuga umwana muto akavuga ngo ziriya tizi ko ntariye utangira kwanza gusufura hanyuma nk'uko nayo mbivuze kuri iriya periode ya 15 kuzamuka nta programme nimwe dufite nta n'icyizere tububakamo n'umwana iyo azamutse hari abakinnyi benshi yakina nabi gusa iyo uwagize amahirwe abantu benshi bamukineke kandi hariya kugira ugere kuri success hari ibintu ugomba gutakaza muri ya periode kuko mu gutera imbere ntabwo ugenda ugira vivi hari ibintu wica uri mu kinya 18 hari amakosa menshi ukora muri ya makosa niyo agenda kwigisha mu kunuza muka ariko mu kubura iyo structure yacu mu kubura iyo organisation abakinnyi benshi turabatakaza kandi ari abakinnyi beza si abakinnyi beza beza yewe nyina nangira akarewa coaching twagiye duhura n'abakinnyi beza ntiwambwira ko iranze atari umukinnyi mwiza ari gukina hanze muri level iri hejuru nababwiye ba Eggman ko atari abakinnyi bari gukina muri level iri hejuru nababwiye ba Runa aba ba Migi bose bagitangira Runa abandi bagiye basigariza Burayi bari abakinnyi beza bakomeye nyungu asanaga umunyamahanga ukomeye kubera abo yasanga nawe yaza kubera uwo mwana arakomeye ni mwiza ariko twe ubu turiho turatekereza kuzana tudafite abo bana beza babandi duteguye baza bakagira ingufu bagafatanya na bariya bagenda tugasigara na yego ntabwo bikunda twe turebe ukuntu habaho abantu kuko nabyo hari ibyo wambye muri 2005 kubera n'iriya sixe hari abantu benshi baje bahise binjira kuko plus ibintu bigenda biterema hari abantu benshi baza buri muntu kuko umupira ni nko kubivuga buri muntu afite droit yo kuvuga kandi umupira kenshi bakunda umuntu uvuga batabizi n'ubushe iyo uzi kuvuga gusa ntibareba ubushobozi bwawe uyu aravuga uyu niwe ahita ayura kandi ugasanga nibyo bituma kenshi gihe nakubira ko mu makipe yishwe n'abantu bazi ufite ururimi gusa rwiza usakuza uvuga n'importe quoi ntibari bakujya uvuga n'ibyo utangati cyangwa atari byo ubahita bakuyoboka uyu muntu ariko araryoshya good urakoze cyane wenda turaza kugaruka ku bindi bibazo ariko reka mfate umwanya nerekeze kuri Instagram ariko reka mpere kuri Twitter cyangwa se oya reka mpere hano Eric uyu nguyu aravuga ngo Habineza Marcene aravuga ngo gukina ni uwuhe mukinnyi yafatiragaho iki icyitegererezo kandi atubwire ibyamubereye imbogamizi mu gukina no mu butoza ikindi yatwara gute mu ntambara yitwara gute mu ntambara z'amagambo zigaragara mu mupira w'amaguru watangiye gukina umupira ni uwuhe mukinnyi w'icyitegererezo kuri wowe ikindi imbogamizi wagiye uhura nazo utangiye coaching noneho ikindi witwara gute mu ntambara z'amagambo zigaragara mu mupira wacu yego twe tugitangira gukina abakinnyi bawe bari kuri topo nka Jean ni Zidane nakundaga Zidane ukuntu akina na kuze mbona arabakinnyi mutazi ba Socrates bande urumva ko
nibo twakundaga au fait. Okay. Urakoze cyane. Ari avuze ngo kunitwara mu ntambara y'amagambo. Y'amagambo. Ya nitangira gutoza byara pressure. Ya bunamwe numva ko umuntu iyo yakubyira numva ko anyanga. Ariko uko ugenda ukura yiriki ntabwo abuze umuntu kuvuga iyo ufite gahunda zawe uzi ibyo ukora iyo nari kuba ntazi ibyo nkora n'ibyo byakunera ubwo ariko biranyubaka cyane kuko nabo hari byo gutera pressure harijya mu magambo cyo mavuga ntabwo ushaka kubura rimwe ushaka kukubaka nawe ukareba peut-être abuze usibye hariho n'abandi bavuga kumva ko ni wowe acte wowe baba kubyira numva ko ibyo avuze agamije iki nibyo kunsenya cyangwa ibyo avuga nibyo kunyubaka ariko pressure kuva nyina ndi muto buriya football ni abantu bavuga pressure muri football ugomba kubana nayo usibye ko abanyamakuru abandi iyo ugiye gukina umupira hari za reaction mu mubiri ziza buriya iyo tugiye gukina kera hari igihe avant match isaimu washaka kujya no muri toilette inshuro 10 ariko basifura bigahita birangira urumva ko pressure twabanye nayo tuzakomeza kubana nayo cyangwa umwe no kureba ukuntu uyijera. Okay. Urakoze cyane Habineza na Rusere yongeye ngo umubano wawe na Gatete Jimmy wari uhagaze gute. Jimmy yari inshuti yanjye cyane ni umwana navuga ko bari abapeti banjye aba bose bazamubaje dusanga yari inshuti yanjye ku buryo tugikina tugikunda natwe gusohoka ni umuntu twawushobora guhura no muri boite tugasangira ariko bari abana kuri jyewe ariko atari ubana n'inshuti yari inshuti yanjye. Urakoze cyane Christian Ishami yavuze ngo Cristiano cyangwa Messi Barca cyangwa Real Madrid turafata hehe coach? Nkunda Barca. Okay. Ariko Cristiano na Messi ndashobora kumufana wa Messi kubera nkunda Barca ariko bose ni abakinnyi beza ku rwego barimo buri muntu ariko buri muntu afite karite ye ushobora kurespekta. Urakoze cyane reka tujye kuri Instagram. Irakoze Derek yavuze ngo Lucky mumbarize ngo ikibazo cya mbere ni iyihe kipe afana hanze? Barcelona na Arsenal ubundi. Urakoze cyane. Icya kabiri ni ikihe kintu abona kibura ngo Amavubi akomere nka ya 2004? Icya gatatu hagati ya Messi na Cristiano ninde afana yabitubwiye? Nicyo ubona wenda agende ku mateka 2004? Nicyo ubona wenda Amavubi twakora kugira ngo twisubirire hahandi turi hariya? Icyo twakora ni niko nababwiye nuko hazaho strukture nziza y'Amavubi tukabaha umwanya abakinnyi barimo. Yesi nkweshe nk'ubu muri experience ifite ntabwo nakwirara muri periode se twagize natwe dukina muri iyi jeunesse dufite abakinnyi beza kandi benshi b'abanyarwanda ku buryo babonye imyitegurire myiza apana byo kureba uyu munsi uyu mwaka turimo kuko iyi jeunesse irashobora kwibarira imyaka 8 turashobora kubona qualification bateguye neza kandi bakagira icyizere twese tugabashyigikira tukabashakira imikino myinshi buriya gutegura umukinnyi n'imikino ntabwo ari ukuvuga ngo kubera yatsinzwe ugahita uza ugahindura ukagira ikintu uzarebe no hanze n'andi hose abakinnyi bo muri ikipe nasiyonali kugira uzamuvane mu mukinnyi amaze gukina match 5 wowe uzamuvane mu biba bigoye kuko bagira igihe gitoya cyo kubategura kuko umutoza w'ikipe nasiyonali ntabwo bafite ibyumweru bibiri cyangwa ukwezi abafite bibaye byinshi ni iminsi 14 urumva kuza buri gihe uhindura biragora kandi ntabwo wababona amezi 2 urumva ko biba bisaba babakinnyi bamaze kugira amahirwe gukina imikino 3 muri ekipe nasiyonali 5 niba ukomezanya kugira bagere kuri ya qualification. Urakoze cyane. Ni ikibazo na Kiza Robert nawe baramusubije yari yabaje ikibazo kimwe n'uwa mbere. Deno Bigawe yavuze ngo ndumva ndi umwe mu batanze igitekerezo cy'uko watumira umulegend wacu coach Eric Mutubarize igituma tutarabona azamura impano nyinshi muri AS Kigali. Ese ni uruhe ruhare yagira mu guteza imbere umupira uhereye mu bana?
Yego muri ya Kigali kuko buriya mbere narabazamura abakinnyi benshi banyuze mu minwe twakoranye nabo kandi buriya nibaza nta mutoza azakugira umukinnyi mwiza bibanza bituruka nawe ukunwe icyo ushaka kugera ese ubundi wowe urabikeneye urabyumva bishoboka kuko ntuzaze ngo kubera wabonye Jimmy Gatete wabonye Olivier Karekezi wabonye Kanaka oye wanza wumve ko ukunze football ibyo uzahura byose ngo imbogamizi zose uzahura nazo ugomba kuzaburi hejuru yazo kuko nuza uzi ko hari umuntu agomba gusunika buriya baragusunika umuntu agusunika arantu agera hazamuka iyo akuretse umanuka nabi afaza ariwe waza ufite imbaraga uza ahubwo uvuga ngo yewe shakwereka umutoza kugenda umukinnyi umutoza we nibaza kubesha umutoza aguhakana gato nukukubaka ni benshi babazi ko ushobora no kwigisha gutera umupira hariyo kategori ushobora kukwigisha hariyo n'ahantu nk'uko abimbajije muri Yesu Kigali biterwa na politiki ikipe hari igihe politiki kugira ngo dushake ibikombe urumva ko aho shwa ziba zirimite biratandukanye hari igihe bakubwira fata abana nta kibazo wowe batoze ugira iki ni nk'uko nashobora kuba nanjye nashobora kuba challenge ye umwe n'umuntu afite ubushobozi tukavuga je nishakire selection y'abana bato mu myaka itatu nzaba muri ekipe ya mbere urumva ko ni gahunda ni za projet ugira ariko hari igihe ekipe ibifite objet kuvuga ngo tugiye kuzaza turwanira ibitego ntabwo wajya kugutegura urakoze cyane niyifasha Cedric yavuze coach Eric turamukunda bro gusa imana igume imufashe muri byose haba mu byo akora mu kazi ke ka buri munsi respect kuri coach urakoze cyane murindwa yavuze ngo hello versus lucky mbariza Eric ese ko tubona football y'ubu irimo amafaranga menshi ese yaba ariyo mpamvu tutakibona ishyaka ryinshi mu kibuga nkuko bamwe mu basesenguzi ubu babivuga especially nko mu Rwanda ndibaza igihe ba Eric bakinaga nta amafaranga menshi yari yakabaye muri football mu Rwanda kandi ugasanga bagera kure kurenza ubu ngubu ubona ikibazo cy'amafaranga coach cyangwa se ikibazo cyo gutera imbere cyane abakenye bari guha amafaranga ibi nabyo rimwe na rimwe reka tujye tubivuga bya bindi bavuze reka migendereho ntitugaca abantu intege niba bafite opportunity cyangwa amahirwe yo kubona amafaranga ntitwumve ko ayo mafaranga wenda ari yatuma badakina cyangwa bifite aho bihurira no gukina neza ubona wenda ikibazo ari amafaranga cyangwa ikibazo ni uburyo tubafata abakinnyi bacu reka dukore imibare kera umukinnyi nkatwe iyo bakurekritaga iyo yabaga menshi yari amadolari igihumbi icyo gihe amadolari yavunjaga ibihumbi mirongo itatu hari igihe yarabaga no muri 25 tuvuge nangahe ubwo ni menshi washobora kugura ibyo ushaka byose n'iyo periode yacu yari menshi niba bagwaga frais de mission $300 $200 yari menshi cyane yari menshi yo periode yacu ikiro cy'inyama cyagwa 250 ni ukurwara gute urumva ko ni fois 10 nabo bakinnyi babona amafaranga menshi ariko barayakoresha pe ni menshi ahubwo twe turebe iriya periode nk'uko bavuga abaseseguzi bose nanyaze bikurikirana ariyo ka video berekana kaba Ferguson baba entraîneur bakomeye bavuga ubu biragoye kubera media abakinnyi nabo kuri ayo mafaranga babona n'ukuntu baba bafite question niki yumva ko ashobora gukora ibyo ashatse buriya batangiye kuba ubu nk'ubu nga example nka Mbappe afite ariya mafaranga afite tu na Neymar ninde umuentraineur yamubwiye ngo ukoresha imbaraga niwe yiyobora kwazi aho nabo bakinnyi bacu kubera ibi media ibintu byose basigaye babona amafaranga babona kuko kera ayo mafaranga wabonaga usibye gushaka inshuti mu gasangiro cyangwa ntabwo wavuga ngo ugiye kugura ibintu wowe icyo wumva agura imodoka nziza abishoboye akambara neza akifotoza ubundi akaba azi ko afite abantu muri Instagram amukurikirana muri Facebook ubundi by'umupira agashyira de côté urumva ko afite ibintu byinshi bimurangaza kuko
nka George Weah yatsinze igitego muri Champions League bamubaje ngo kitegure wacyakire gutamo mazi cyumweru ngitekereza konza kugitsinda ni concentration nta kintu yarafite icyo gihe cyo kukimubuza kugutekereza igito buriya nato tuyikina mbere hari ijoro ryose imbere yo kuryama wateza ejo nzatsinda igitego zayira ariko bakinye umwe munsi turabakurikira ariye uwo genda mufite match ariko mwafunze telefone ukazi bambura urumva ko ntabwo batekereza ku ndyo ryashaka ritaribura urumva ko bafite ibintu byinshi bibarangaza ku buryo badafata umwanya wo gutekereza mu kazi ko gukora ubundi mu rana masabiri entraînement ubundi akagenda agahita ajya mu bindi urumva iryo shaka rizavahe ntabwo atekereza cyane mu mpira w'amaguru urakoze cyane Olivier Ujibrak yavuze ngo nuwuhe mukinnyi emera ko afite impano y'ukuri yatoje icyo ni ikibazo cyambe nuwuhe mukinnyi ubona uvuga ati uyu mukinnyi abifite impano gusa abakinnyi banyuzeho ni benshi ariko abakinnyi benshi abakinnyi nagiye mfata natoje baba bafite impano nuko bo batabizi batabiko nuko umuntu adashobora kwireba ariko abakinnyi benshi buri mukinnyi kibaki cyakibura buriya nishaka ya urakoze cyane wenda reka nsoreze kuri iki kibazo hagati ya Emery Bayisenge na Rwatubyaye n'abakinnyi wavuga gute yavuze ngo karite barushanya cyangwa se karite bafite Emery na Rwatubyaye Emery naramutoje Emery ni umukinnyi mwiza cyane afite vision du jeu iri hejuru ni umukinnyi hari ibintu twakoraga we niba yaranguriye twakoraga abantu bakamutaho kitangira muri AP naramukundaga rukuntu yafungaga umupira akanyuza umupira hagati y'abantu hari we equipe adversaire imbere yanjye kandi kuri defense twa twita ni passe verticale iti yermina ali ligne attaque cyangwa milieu azi kubikora narabikundaga cyane ariko sinzi ngo bavuze ko ariko koko kuri kutamubuza bira bintu genzi ko muri level iri hejuru umuntu azi umupira iriya ashobora kumujyana no muri Barcelona urumva ni umukinnyi afite vitex sinzi mu kinyarwanda ukuntu abivuga d'execution yo gutera umupira adaturutse kure yapfuye umupira wo ukahita ugenda nawe waba uri imbere kugira uzazamura ukuguru umupira uba wagiye iyo ni qualité iri ku rwego ni haut niveau afite technique nziza ariko ukindi akagira de defo nuko byena mu iyo mutangira ishoma ntabwo agira umwanya wo atangira tujuwa ya 100% arigena umbye akalme tugende gahuru agenda uzamuka ari motivé n'umukinyi ari smart ari discipliné ubwo tubye sinamutoje ariko naramutwara mu selection akiri umwana muto afite 13 ans yari umwana muto ariko n'umukinyi agira ishaka ryinshi cyane icyo nabonye afite qualité nziza défensivement ni uwo mukinyi dashobora ku gucenga facilement ariko akene ko atravaya cyane kubera ajya hasi cyane ko biri ari muri level iri hejuru bakubwira gukora tackle ni solution ya nyuma ntabwo ushaka kubikora muri match yose ubikora inshuro eshanu ariko n'umukinnyi mwiza n'abakinnyi bagira buriya muri foot ufite abakinnyi bafite karakteri ya Emery na Rwatubyaye ko bose bafite karakteri n'abantu bakunda itsinzi cyane n'abakinnyi beza ku buryo ufite batatu ubu wizeye ko ugomba kubona intsinzi ariko bose usibye izo karite batandukanye umwe ari fort kuri un contre Emery nawe hari igihe aba faible kuri y'umukurikiye n'umupira gutya ariko Rwatubyaye niwe wamujyana ariko kuri lance umupira nani Emery arabizi cyane yindi nabona Rwatubya agira excès de confiance cyane over confidence cyane akumva ko ngwino kwanza wumve ko ndi ariko ariko n'abakinnyi beza bari ku rugo rwiza kandi izi ko bazakorera ibintu byinshi igihugu cyacu Imana ikomeze ibafashe mu rugendo rwabo reka ngaruke ku itangazamakuru media uyu munsi yateye imbere kubera ko na technology yateye imbere uyu munsi turi kuri Instagram Twitter na Facebook n'abakinnyi bacu babiriho ibyo bashyiraho ni ibya buri imwe na rimwe n'insinzi zabo cyangwa se n'ibihe bitari byiza barabikora uyu munsi uvuga iki ku itangazamakuru mu mupira w'amaguru mu Rwanda rirafasha cyane cyangwa hari naho ribogamira umupira w'amaguru buriya gufasha rirafasha rirafasha ariko iyo kintu kibaze kuba extreme biba bibi cyane wewe akubya
turajya dusenga ko hari harano asoma ngo yusenze cyane ukatakaza control kujyamo cyane ntabwo ari byo media yabyinjemo cyane irabyiki ariko babijemo kuko media irashobora kuzamura umupira nibo bafite mbere nigeze kubabyana bo nibo bafite umupira mu biganza byabo naye amafaranga bashaka nibo twayabona kubera nibuka kera tugikina sinya nibagirwa Gatare na Marcel yo twakinaga na Lyon Sport azaga akadutaka hagati Shimima na Eric Jano bakaniranye uwo mupira ntabwo kujya muri detail ni urubuga nuko baruke ntabwo yo kuvuga ngo kanaka ngo ameze gutya ameze kuko ntabwo aje muri entraînement ntabwo bakritika niyo stade niyo mpamvu stade yuzuraga eh ofete ba motive ba excitaga abantu bakaza kuri stade kureba so Eric Jano bose bameze neza biraza kugenda gute kubera iki ngiye kubikubwira ko ari wowe babikora dufite experience ejo bundi gasogi nije vuba ifite abakinnyi bakomeye barusha amandi matimu kuri iki stade yabo babona amafaranga ba hari ejo bundi twagiye huye bambya ngo stade yaruzuye gasogi ugura na mukura kubera iki ataka abakinnyi be akamuvuga neza wese uramutuka avant ninde yaza kureba umuntu uratuka concentration na ubwira agenda n'umufana wavuga ati ntabwo icyo ni kubakinnyi hariho nabandi tujya tuvugana abantu bagiye mu mwazanya amafaranga muri stade bari abantu banyu banyu bazanuke urumva sa nibo bafite urufunguzo bashatse gukora kuko media ni ikintu gikomeye cyane muri foot urebye niburaya igize football y'Uburayi ni media niba ugira neza bakawutaka abawutaka bakawutaka abafitiye ubushobozi bwo gukritika bakora za analyse ababifitiye ubushobozi babyigiye ashobora kuba ari umukoci ashobora kuvuga akamagara umutoza tukadiskita tuka analyse umupira babikore ariko ntabwo ari boss baza akaba umucamanza akaba umutoza akaba umunyamakuru ashinzwe gukurikirana amafaranga y'ikipe ashinzwe gukora iki finance byose ugasanga byose biro biraza mu mupira wacu n'utera imbere urumva ko media iyo navuga ko kubera urumbaje kuri media ifite uruhare runini kandi nuba ariko bareba ukuntu babikora bikaba iby'umwuga apana byo kuza kuko natwe nidutera imbere gusenya uyu nguyu yego yego ibyo turabizi gusenya uyu natwe ntabwo turi shasha abatoza abakinyi ugasanga umukinyi agiye kote akumva ko umunyamakuru ari wawe ari we nzira ye akakubwira abanyamakuru aza akambaza ngo kubera iki kanaka atagikina byo bagita ko mita mbona ko ari umukinyi agiye kumubwira urumva ko uri uramwica uriya mukinyi aho gushaka performance ye urumva ko njye mvuga ko media ifite ubushobozi bwo kuza mu mupira wacu kandi babishatse nibo wabyungukiramo kurusha meme n'amakipe kuko nibaza ko bavuze neza bakawutaka abantu bakangira bakaza kuri stade kuko benshi bavuga ngo abantu ngo bavuye muri stade ngo kubera umupira utameze se wa gasogi niwe mwiza abantu baza kureba twe twakinye match ya Mikai na gasogi ndi umwaka bagitangira bari muri deuxième division abantu baje muri stade ndavuga me kwa kunda abanyarwanda bakunda umupira kubera iki baje kubera umuyobozi kubera umuyobozi atakiriye ekipe kubera umuyobozi aproteja ekipe ntabibavuga ni byiza eh n'umukinyi ni wa mwitukira akamenya ukuntu ya jere kipe nta muntu aza none se wambya ngo iri cyo kambya uka bo hari mu buhamya byinshi ari yo umunyamakuru bigeze kumvuga nabi kandi ugiye amvuga nabi ni kera zamuka kwa gitwaza sinjya mbyibagirwa hakiri twa duhanda duto turi muri traffic gutyo barabagabo babiri nari muri Benz ntwaye umwe yareba gutya wabonye Shimimana Eric ko twari umwe ahita ahagarara imodoka nabwo ziri kugenda
undi atagaruka wa undi bahoze bavuga muri radio umuntu sagendera muri Benz kira mutangaza ko nese mbona uko banyumvaga bamvuga nibyo bamvugaga bitandukanye n'ukuri bitandukanye uko bambonye bavuga uyu muntu se bavuga kuri yagendera muri Benz kuko hari iyi umuntu urumva ko umunyamakuru ashobora kukuvuga ikintu kibi umuntu niyumve ntashake no kukubona abwo akumva kuri umuntu mubi umunyamwanda ukora iki ariko akuvuze neza lucky ameze ukuntu kunuku ameze uku yambaye neza akina umupira arirukanka agasiga abantu akagira iki abantu baza kureba uyu lucky ninde ariko ni umutuka nabuzaza ya urakoze cyane hari wenda tujya tugana ku musozo hari imvugo dukunda kumva muri football ntagomba muri football cyane ariko mu myidagaduro nge w'umupira w'amaguru ugasanga umuntu aravuga ngo impamvu wenda tutajya muri CAN nuko wenda tutatera imbere football yacu ntabwo iteye imbere kuri wowe nka coach nka experience ufite ubona gutera imbere ku mupira w'amaguru mu Rwanda ari ukujya muri CAN ari ukwikarifiya muri CAN no kujya muri CAN nibigereje ni bibereka urugendo mwakoze ubanza kwanza gukora kuko na ubwo ngo ubivuze neza njya mbivuga piramide turacuritse kandi iri hejuru ariko twa turashakira sabidike twa tugomba kwanza gushaka ukuntu twagera muri CAN ntabwo ari kugera muri CAN hari urugendo tugomba gukora hariho entraînement hariho gutsindwa hariho gutsinda hariho gutegura uko bivuze n'amahirwe nuko petete kwa tuwa dufite umwanya nanjye tujya tuganira n'abantu yewe ndashobora guha example bi nagani abantu kandi kera tete dukorana yaraje cyagiye atangiye kugira ibibazo abantu bazi ko yatwaye ni umwantrener ukomeye muri ageze mu bintu bikomeye muri Ghana baramubaha ariko mu Rwanda yabaye zero ntavugwa baramututse bamye ariko umunsi wote turaganira ambya ngo Eric ngo ambya mu cyongereza ngo Rwanda ruri smart yuvuye kuri airport ukaza ukareba abantu ukabona abantu bose bari smart nice ariko muri futu nta abantu bari smart mufite ambya kubera iki ngo simbyumva ukuntu mwabubatse igihugu kikameruko ariko muri futu mutabigeraho twebwe muri Ghana u Rwanda nirwo mudutsinda twasubiye inyuma twasenye iri ikipe dutangira mu bana sibo baje hano nibo baje batwara igikombe hano niwe yabazanye bajya no mu Misiri hano niwe bagitwaye generation yabayo aya ahita mbarira twarigezeho muri mu myaka itandatu ubu dufite yambariye imyaka 25 twikarifiye muri Coupe d'Afrique muri Coupe du Monde birashobora kuza ariko nibize ngo kandi uzajya ubona hari igihe uzajya ubona abakinnyi beza bamwe bataje muri Coupe d'Afrique turo turigezamo abanzi urumva hari igihe biba ngombwa kutsindwa utegura insinzi urumva iyo n'urugendo ubundi handi nakubyira experience nagize najyanye iriya generation ya Baruna under 17 nkitangira gukocha 2007 tujya muri Nigeria na ba mambo ikipe nziza kabisa baratwibahariye nange ngifite amaraso shushe ndatukana n'abasifuzi ndagira iki umuntu yagera mu araza arambyira ngo nabonye ufite amaraso shushe ngo ni byiza ngo ariko ngo ntabwo watsindira nagera hano nawe waza n'ikipe imeze gute under 17 ntambwiye kubera iki ngo nawe waza ngo itsinzwe abayobozi bose tutatubirukana dukora ibishoboka ariko umupira ari ku mafaranga byose tugatsinda tukamenya ko twabagejeje muri phase finale ya Coupe d'Afrique cyangwa ya Coupe du Monde twe bari abakuru ntacyo tuvuze ntabwo dushamo imbaraga nyinshi simbyumve nkumva nkubwire Nigeria ntabwo ifite ubushobozi bwo gutegura abantu bajya muri Coupe du Monde bakuru senyor Nigeria ntabwo ifite ubushobozi bwo gutegura abakinnyi ubona bakana mu rwego rwo hejuru twe tubafatirana hano tubageze muri phase finale ya Coupe d'Afrique ya Coupe du Monde abazungu bahita bafata nka batatu
bagahita babategura nibo baza bakadukinira nose nito tubategura oya nose championnat twari umukinyi ngo bajyana hari oya muri aba bana kuko bari ni business iyo babonye umukinyi mwiza baramufata bakajya kumutegura tuwe tukamurekipera tuwe niyo dushyiramo imbaraga uvuga umva abana ariko twebwe mu bana ntabwo tubatewe dushake qualification under 17 tubashyiramo imbaraga tubatangira ari batoya urumva ko aho niho hari ikibazo kuri ya myaka ku buryo iyo ubonye qualification under 17 bakagira muri za phase za Coupe du Monde za Coupe d'Afrique ntabwo ushobora kubura abakinnyi babiri bajya muri Burayi babagura none mane ni Senegal yamuteguye no yaramu expose gusa abakinnyi bose bakomeye ibura bakahita babategura c'est fini Algérie yeah bari bose bahita bagenda Burayi nibo bategura kuko bafite ibintu byose bibageza kuri ya success yabo ubona gukunda intsinzi kw'abafana twebwe dukunda intsinzi abafana ubona bishobora kuyobya amarangamutima yacu tugakora ibidakwiye cyangwa tukibasira umuntu bitewe n'amarangamutima yacu yego iyi ekipe idafite projet muhita mugendera mu marangamutima y'abafana n'abanyamakuru nicyo kishe n'umupira iyo ufite projet uyihagararaho ningi igihugu bavanaho za kioske iyo bari kugendera mu marangamutima y'abanyagihugu naho twaye kugera ariko iyo mufite projet muyigumamo mukareba aho bitagenze neza mukongera mukagara mugakosora muratera imbere ariko iyo udafite projet iyo umuntu araza ugahindura ejo ugahindura umutoza uzogereho mu contraire yano ngo umutoza wamuhaye match 5 umuhaye match 5 muri match 5 umupira tuzi ni gaho ni projet ubufite aza mu match 5 ni ukwezi kumwe kugira imyitozo zingire bamenyere yo filosofi ukuntu bakina imikinire iki birashaka no kumara n'umwaka iyo wa rekrise ugasanga nta ntingira n'uyu biro byo gushaka abandi hariho n'ibimara imyaka ibiri uyu ntashoboye hareka gushyira aha cyangwa ugasanga iwo wazanye arashoboye ariko abandi bamusha imbaraga ukeneye undi ahubwo ngo twamusinyishe kontra yuko imikino itanu nadatsinda turamuvana ntabwo ari ugutsinda ari bikenewe reba kwanza icyo ushaka konteni ya football umupira bari barakina iyo mufite gahunda muhita mubenya mukavuga reka tumureke dukomeze dukine tuzabigeraho ni bihe bintu nka bitatu cyangwa niyo byarenga nta kibazo coach ufite experience nta kibazo uyu munsi umwana umuntu urubyiruko rudukurikira rushaka kuba wenda abatoza bikipe cyangwa rushaka kwinjira mu mpira w'amaguru ni bihe bintu bagomba kuza biteguye guhura nabyo muri uruganda cyangwa muri industry y'umupira w'amaguru ya biragoye ku umutoza icyambere nakubwiye nuko waba utarwaye umutima ubanza kwanza kwiyakira ko uri muzima ikindi ugomba kuba ari umuntu ukurikirana cyane ufite discipline kandi ubutekereza buri mwanya iterambere ry'ibyo urakora kuko ntabwo ari kuza gusa ngo barakina 11 uba ufite abakinnyi bawe 11 batangira ugomba gukirana umwe performance yiwe umva ko ugomba kubitekereza cyane ugomba kubishyiramo imbaraga ugomba gukora za recherche kandi ntugatinye kutsindwa ahubwo kumenya impamvu watsinzwe nibyo navuga ukagira na discipline kuburira abantu benshi baba bakureba mu byo uvuga mu byo ukora kuko iyo ukoze ibintu bitari byo kenshi na bahita bakubona iyo watsinzwe mu rugo biba bimeze gute madamu n'abana biba bikomeye ko nabo barabizi mpita nzanga ryama ute ko ya match ikugarukaho ijoro ryose paka wongeye ugakoresha imyitozo niho bitangiye bigashiramo ntabwo bibangamira umuryango ntabwo bibangamira birabangamira hari umukobwa wanjye yigeze kumbwira papa ko ufite umushiya kubera wagutsinze urumva ko birababangamira nabo bakunda umupira w'amaguru cyangwa barawukunda
Okay. Bafaniye ikipe mu Rwanda? Ah bo ni wabimenya iyo ahungiye niyo bahita baza. Ah una ba SC Kigali. Urakoze cyane. Nubuhe butumwa niki wabwira muri rusange abakunzi b'umupira w'amaguru, abakunzi ba SC Kigali reka mvuge gutyo ba My Jeans namba ya SC Kigali ngo undu ba SC Kigali niki wabwira buri muntu wese ushaka ku mupira wacu tera imbere umuntu wifuza ko dutera imbere muri football. Nababwira ko bakwihangana tugategura buriya kutegura nicyo ikintu cyambere. Yuda utateguye ntacyo wageraho. Buriya na victoire gutsinda intsinzi barayitegura. Ntabwo intsinzi za gusa gukubira ababyi wabishatse ugomba kumenya ko yenge ukina na Lucky dufite match. Lucky aritegura nange nkitegura. Igisige no kureba imbaraga nke za Lucky n'imbaraga nyinshi afite. Ubundi ugashaka ukuntu watsinda bidakunze ugakunda ntucike intege nibidakunze bitakunze umunsi ejo bizakunda kuko hari n'amakipe yirukanwa mu giko inyuma y'igikombe n'imyaka 30 nubuzi munsi wawe ari kucyanwa umwana ukave ku ntego yawe ugomba gukomeza wishakisha pa kuyigezeho nta gucika intege ntuzigiye kuko iyo wari kuba uzi je muri tournoi cyangwa muri championnat ngomba kugitwara ntabwo byajyo urumva ko bisaba ku ufite gahunda gushamo imbaraga ubundi ukashakisha. Okay. Wakoze cyane kuza. Na murakoze Imani ba umugisha. Amen. Arakoze cyane kudusabira umugisha, arakoze cyane kandi ku kiganiro twagiranye. Aba ari ibintu byiza kugira ngo tuganire n'aba ngaba rimwe na rimwe barakoze amateka rimwe na rimwe n'uyu munsi wabakiri mu byo dukunda. Ni nawe mpamvu nshimira buri muntu wese twari turi kumwe, ndashimira buri muntu wese ukunda Coach Eric, ndashimira buri muntu wese turi kumwe muri aka kanya, umuntu wese wumvisha ibitekerezo reka tubishyire mu bikorwa ubundi umupira wacu ukomeze utere imbere.